Ngewe mfite aba boyfriend babiri. Umwe ntago mukunda, mukundira amafaranga yiwe nyine, niwe unyitaho, niwe unkoreshereza imisatsi, niwe unyishyurira inzu. Uwo mu boyfriend wanjye yabyaranye n'umugore w'umubosi. Papa wanjye rero we ntabwo nyine ari umugoyi, nta nubwo ari n'umunyarwanda. Yavuye muri Koreya y'Amajyepfo, yahuye na mama wanjye, barakundanaga, ariko nta n'umwe wigeze abibwira undi. Rero igihe cyarageze, papa wanjye nyine ajya gusubira iwabo. Ku munsi yari bugendeho nyine, bagira uko bigenza muri uko gusezerana, ariko noneho nyine iryo joro bakozemo ibyo ngibyo, havuyemo ngewe. Papa wanjye ndamuzi. Ukuntu muzi, ntabwo namubonye, ntabwo twahuye ngo mubone, ariko ni fotokopi yanjye. Mama wanjye aracyategereje ko papa azagaruka, umukunzi we, urukundo rwiwe, ariko ubwo papa ntabwo tubi.